Muri ibi bihe, hirya no hino ku isi, cyane cyane mu rubyiruko, haragaragara ibisa n'ibidasanzwe. Bimwe muri ibyo kandi binakunzwe ku migabane itandukanye ni ibizwi nka tatouage cyangwa se tattoo mu rurimi rw'Icyongereza. Izi tatouage benshi bazibonwa ku mibiri yabo, yaba ahagaragara ndetse n'ahihishe. Hari abibaza impamvu urubyiruko arirwo rukunze gushyira izi tattoo ku mibiri yarwo. Icyakora nabo iyo uganiriye nabo, usanga akenshi nta bisobanuro bihambaye bafite, keretse kugaragaza ko ari uburyo bushya bwo kwitaka, hagambiriwe ko uwishyizeho izo tatouage agaragara mu buryo butandukanye n'ubw'abandi. Mu gihugu cya Kenya, mu murwa mukuru Nairobi, hari abasore batari bake bamaze kugaragara ko bakunda izi tatouage, zinatuma akenshi bagenda bambaye imyenda itabapfutse umubiri wose mu rwego rwo kugaragaza izi tatouage. Zigaragara haba ku mutwe, mu bice byo mu maso, ku maguru ndetse no mu gituza, yewe no mu mugongo ntihasigara. Victor ni umusore wo mu mujyi wa Nairobi, akora akazi ko gushyira tatouage ku bantu, cyane cyane abasore nk'uko abivuga. Yemeza ko muri iki gihe ahura n'abasore benshi bifuza gushyirwaho tatouage, ndetse zimwe zinakanganye. Uyu musore yitwa Njuguna, arumvikana mu rusaku ari gutaka bitewe n'uko akuma cyangwa se agashinge gasa n'akarimo umuriro w'amashanyarazi kari kumubabaza. Arashinyiriza ariko akabyemera bitewe n'uko akunda cyane tatouage ari kwifuza ko bamushyirira ku ruhande rw'igituza. Ni tatouage ipfutse umubiri wose. Arasobanura impamvu azikunda. Njyewe kwishyiraho ibishushanyo bya tattoo ni ibintu byiza, narabikunze kuva kera ndi umwana. Ni ibintu bituma ngaragara bitandukanye n'abandi. Ni ibintu rero urebye by'abakurambere, cyane cyane Abamasayi, ni ibintu bakoraga mu mico yabo ya kera. Ni n'umuco rero wa tatouage ni uwabo, n'ibyo gupfumura amatwi byose murabizi ni ibyabo. Tuba dusigasira umuco w'abakurambere bacu. Victor avuga ko mu gushyira tatouage ku mibiri y'aba basore hari ubwo ngo bimutwara amasaha agera kuri 10 yose. Iyo izo tatouage ngo zimutwaye amasaha 10, bisobanuye ko amafaranga nayo akorera ashobora kwiyongera. Muri make, amafaranga yashoboye kutubwira ko yashyiriraho tatouage ku muntu yamumazeho igihe kinini ni ibihumbi bigera kuri 40. Tatouage muri icyo gihugu cya Kenya, nubwo zimaze kumenyerwa cyane cyane ku bantu baba bazwi cyangwa se ibyamamare, siho gusa zigaragara mu bihugu byo muri aka karere cyangwa se muri Afurika muri rusange. Tatouage zinagaragara ku bamwe mu rubyiruko rwo mu Rwanda. Icyakora ingano cyangwa se uburemere bwa tatouage aba basore cyangwa se inkumi bagenda bagaragaraho bigenda bitandukana bitewe n'igihugu ndetse n'imico yabyo. Victor avuga ko muri aka kazi yakunze guhuriramo n'ingorane zikomeye cyane, cyane cyane iyo hari uje kwishyirishaho tatouage yanyoye ibiyobyabwenge cyangwa se izindi nzoga izo arizo zose. Zimwe muri izo ngaruka ngo ni uko uyu wanyoye ibiyobyabwenge ashobora gushyirwaho uru rushinge bamwandikaho tatouage cyangwa se bazimushushanyaho, ugasanga avuye amaraso menshi. Ni mu gihe kandi binavugwa ko tatouage zaba zigira ingaruka zikomeye ku ruhu rw'uwashyizweho iyo tatouage, izo ngaruka zikaba zivugwamo na kanseri. Icyakora benshi mu bahanga ntibabihurizaho, dore ko hari n'ababivuga ariko nabo bafite izo tatouage. Ni ibintu ariko bitatuma urubyiruko rwinshi rwikandagira mu birebana no kwisukira izi tatouage, kuko hari umubare w'abatari bake wagiye ugaragaza gushaka kuzikuraho na nyuma ariko bikagenda byanga.